أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. أشهد أن لا إله إلا هو الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم نصلي ونسلم على الحبيب الذي مبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته الى يوم الدين اما بعد gushimwe no gusingizwa bikwiriye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah we waremye ibirere nta nkingi mubona, hanyuma agashimangira mwisi imisozi kugira ngo idahunga abanya bayituye, agakwiza buri nyamaswa muri iyo si yamaze kurema, hanyuma kandi akamanura amazi mu birere ayitwa imvura, ndetse yamara no kugwa akameza uburi bwoko bw'ibimera byiza. Aya ni amagambo yivugira muri surati Luqman aya yaho ya 10. Ubutagatifu n'ubwe ndahamya mbikuye ku mutima wanjye nabivugisha ururimi rwanjye, ko nta wundi usengwa mukuri usibye we gusa, kandi ngahamya ko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ari intumwa ye akaba n'umugaragu we. Allah komeza muhundagazeho amahoro n'umugisha we n'umuryango we n'abasangira ngenda be n'abamukurikiye natwe n'abazaza nyuma yacu kuzageza ku iherezo ry'ubuzima bwisi. Bagandukira mana nabagira inama nihereyeho yuko dukwiye gutinya Allah subhanahu wa ta'ala, bitari mu magambo, bitari ku myambaro, bitari ku ndimi zacu, ahubwo bivuye ku ndiba z'imitima yacu, kugira ngo tuzabashe gukiranuka yaba ari mu buzima bwacu bwa hano ku isi ndetse no mu buzima buzaza. Mvana wa Islam, ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala, turangije umunsi wa 14 mu kwezi gutagatifu kwa Ramadhan, tukaba dukomeje kuganira ku isomo ryacu rya buri munsi rigaruka ku cyitwa istiqama, igihagararo tugomba kugira kugira ngo tuzagire ubuzima bwiza hano ku isi ndetse tuzagire n'ubuzima bwiza nyuma yo kuyivaho, kuko ubuzima buzakomeza kuzagira ubuziraherezo. Kigihagararo turimo kuganiraho hari byinshi bidufasha gutekereza no kumva no kwibaza yuko kiri ngombwa mu buzima bwacu, dushingiye ku magambo y'Imana subhanahu wa ta'ala, tunashingiye ku mahame y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Twasoma twakumva Allah ni ubibaza afala yatadabbaruna alquran, twakora atadabbur twatekereza cyane ku cyo Allah yavuze cyakubye yavuze no kubyina umwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yavuze, bikaduha gutekereza cyane no kumva kuko ko igihagararo ari ngombwa, ndetse n'utazagira igihagararo uwo niwe uzaba yihombeje. Wa man yata'adda hudud Allah faqad zalama nafsa, uzarengera akamenya ko agomba kuvogera imbibi n'imipaka bya Allah subhanahu wa ta'ala uko yishakiye, uwo ngo yamaze guhomba kandi igihombo kigomba kumugarukira uko byagenda kose. Aya turi buganireho uyu munsi turaganira kuri iyi surati Luqman, n'ubundi turebe aya yaho isoza ya 34 aho Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim inna Allaha 'indahu 'ilmus sa'a, mubyukuri Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine wihariye ubumenyi bw'imperuka. Hari dukeya Allah subhanahu wa ta'ala yagiye aha abantu ubumenyi, kuko nababyivugira wa ma'utitu minal 'ilmi illa qalilan, ntacyo twigeze duha abantu ku bigendanye na ilmu, ku bigendanye n'ubumenyi cyitwa science mu bintu byose bibaho. Ntago Allah yigeze aha abantu ubumenyi bufatika bw'ibintu usibye gake cyane agatonyanga mu nyanja yabahaye, ako niko kagendanye n'ubwenge bwa muntu n'imbaraga ze n'ubushobozi bwe.
ariko kubigendanye n'ubumenyi bw'igihe imperuka izabera nta n'umwe mu bantu ubizi nta n'umwe mu ntumwa wabimenye n'abamarayika baba kwa Allah subhanahu wa ta'ala bamusingiza amanywa nijoro nta wuzi ngo imperuka izaba ryari. Aina magambo yivugira inna Allah indahu ilmu saa, ubumenyi bw'imperuka Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine ubufite. Wayunazzilu al-ghaytha, wa Allah subhanahu wa ta'ala niwe ubamanurira imvura kugira ngo imyaka ibeho mubashe kubaho, kugira ngo amazi akomeza abeho mubashe kubaho, imvura itaguye ngo imyaka yere abari ku isi bose bashira. Imana itamanuye imvura ngo amazi abashe kuboneka mu nyanja no mu migezi no mu nzuzi n'ahandi, ntagushidikanya ari ku isi bashira abaye nta mazi hari abafasha kugira ngo bakomeze ubuzima. Nyuma yo kuba uwo Allah subhanahu wa ta'ala ari we wenyine ufite ubuzima bw'imperuka igihe izabera, ni nawe ubamanurira imvura kugira ngo mubashe kubaho ubuzima bwanyu bukomeze. Imana subhanahu wa ta'ala ti wa ya'lamu ma fil arham, kandi Allah subhanahu wa ta'ala niwe wenyine uzi ibiri muri za nyababyeyi. Iyo hamaze kubaho guhura kw'intanga ngabo n'intanga ngore, iryo ryinjiye muri nyababyeyi y'umubyeyi, Allah subhanahu wa ta'ala niwe uzi ngo hazavamo iki, iyo ndizavamo cyangwa se izavuka ari umuhungu, izavuka ari umukobwa, izavuka ari umwana muzima, izavuka ari umwana ufite ubumuga. Ibyo ngibyo ikitwa guhura kw'intangangabo n'intangangore byinjira muri nyababyeyi, Allah kokanya abasanzwe n'ubundi abizi ubwo bumenyi bwo kumenya ikiri muri nyababyeyi ya nyina w'umuntu niwe ufite ubumenyi. Ntabwo umuntu yasama inda uyu munsi ngo buke ajye ku muganga uwo ari we wese ku isi ambwira ati naraye nsamye nagira ngo mumbwire icyo nzabyara icyo aricyo, aho ikoranabuhanga riziye ryabigerageza wenda nyuma y'igihe runaka, ariko itangira ry'iremwa ry'umuntu Allah subhanahu wa ta'ala niwe ubu bifitiye amakuru. Aharimo aratwereka uwo ari we, niwe wenyine ufite ubumenyi bw'imperuka, niwe umanura imvura kugira ngo abantu babeho, nabo bantu bagomba kubeshwaho n'uko ya mvura yaguye, niwe uzi ngo umuntu akiri mu nda ya nyina azavuka ari iki. Ubwo ni ubumenyi bwihariye Allah subhanahu wa ta'ala afite. Hanyuma Imana subhanahu wa ta'ala imaze kuvuga ayo magambo ivuga ndi akomeye cyane, naye nayo ngira ngo duse nkaho dukomozaho gatoya aho yavuze ati wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, kandi nta muntu n'umwe kuri isi uzi ibizabaho ku munsi w'ejo. Ejo hazaza hari uyu munsi uyu turiho, ejo mu gitondo guhera mu gitondo kugeza nijoro, nta muntu uzi ibyo azakora. Buriwese apanga gahunda ze akavuga ati ejo inshallah nimbyuka amahoro nzakora ibi n'ibi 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 n'ibi, ariko hari igihe ujya kwira gahunda wapanze icumi ukozemo nk'imwe cyangwa ebyiri, izindi zose zikaza zigutunguye nta makuru wari ufite. Aho ni kuri wowe. Ku bandi bantu rusange ibizaba ejo hazaba iki, ejo hazaramuka iki, ejo ubuzima bw'abantu bumeze bute, ejo amakuru hari n'ayahe, ibyo nta muntu n'umwe ubizi. N'abajya bagerageza kuvuga ko babivugana n'Imana ngo Imana yababwiye ngo ejo hazaba ibi ngo hagiye kubishyinga iki ngo bigiye kugenda gutyo, usibye natwe tubyumva, nabo ubwabo baba babize ko ari igipindi barimo kubeshya, kuko nta muntu n'umwe wagira ubumenyi bw'ibizaba ejo usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Imana tabaraka wa ta'ala ikomeza itubwira iti wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut, kandi nta roho nimwe nta muntu n'umwe uzi ubutaka azagwaho ubwo ari bwo. Abo koko niba bavugana n'Imana iki kibazo muzakibabaze, uvuga uti ariko nzapfa ryari nzagwahe. Nuko nyine umara no gupfa utagaruka ngo umubaze utese wambwije ukuri cyangwa warambeshye, ariko nibura abantu bawe bazaba bahamye bo kuvuga ngo uyu muntu koko yavuga ukuri cyangwa yarabeshye. Kigenda nyina n'igihugu umuntu azagwamo Allah subhanahu wa ta'ala n'ubu. Umuntu akavukira mu gihugu runaka akagikoreramo akakibamo akagituramo ubuzima bwe bwose, nyuma ubuzima bwajya kurangira agafata intege agiye kwivuza ikindi gihugu agiyemo akaba ari cyagwamo, rimwe na rimwe akaba ari nacyahambwamo.
umuntu akaba mu gihugu akagikuriramo gihe kikazagira akajya gushakisha imibereho akava muri iyo mibereho akavuga tureka agiye gushakisha ahandi ndebe ko ho byakunda ndebe ko hari icyavamo yagerayo akaba ari hapfira akaba ari hagwa ibigendanye naho umuntu azagwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe nyine uhazi ubwo twatangiye kwinjira mu isomo ryacu rya istiqama guhera ubu nonaha menya ngo ntabwo uzi ubutaka uzagwaho ubwo ari bwo ntabwo uzi imva uzahambwamo ize iyo ariyo ntabwo uzi abazakuza n'abazakwambika abaribo nta n'ubuguzi uzakwakira muri mwana ndani yawe ngo ninde kiri cya mbere kigomba kunyigisha nge nawe kubana n'abantu neza uwo wanga usuzugura ubona ko ntacyo ari cyo birashoboka ko ari uzakurunda hagataka birashoboka ko ari uzakurunda runda birashoboka ko ari wowe ari uzakumanura muri mwana ndana gutereke mahariya kandi wari woramaze kubona ko ntacyo ari cyo nta naho mwahurira kuko umurenzi aya Allah subhanahu wa ta'ala ati nta roho nimwe izi aho izagwa ahariho nta roho nimwe izi ejo ikizaba icyo ari cyo imana subhanahu wa ta'ala ati inna allaha alimun khabir kandi Allah subhanahu wa ta'ala ni ufite amakuru kuri buri kintu muri bya bindi muhisha muri bya bindi mutazi muri bya bindi bitagaragara Allah we afite amakuru ahagije ahambaye arenze kuri buri kintu bavandimwe muislamu kakanya ufite ubuzima bayemo kakanya ufite uko uri ariko iherezo ry'ubuzima bwawe ntabwo rize aho zagwa ntabwo hazi kizakwica ntabwo kizi nikizabejo kubuta kizi wasanga naho hari iherezo ry'ubuzima bwawe ese igihagararo ufite muri iyi dini ni kihe istiqama ufite ni iyihe uhagaze gutimiriye Allah subhanahu wa ta'ala ku buryo ejo ku munsi wa 15 abaye ari wo munsi wawe wa nyuma abaye ari wo munsi wanjye wa nyuma twahura na Allah subhanahu wa ta'ala turi mubahe turimo kwakirwa gute mubatunganyije bakoze ibikorwa byiza cyangwa mubigize intumva n'intakoreka kandi Allah subhanahu wa ta'ala aturindiri ana magambo yakagombye kuba twongera igihagararo muri iyi dini gutekereza ko igihe uzapfira utakizi no gutekereza ko aho uzagwa utahazi ugatangira gutegura impamba hakiri kare no guhozaho ubusabe kuri buri swala yawe aho uri hose yo gusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yazaguha kuzagira iherezo ryiza kugira ngo uzabashe guhura nawe uri muri babagarago Allah subhanahu wa ta'ala yishimiye kubera iki kubera ko ikitwa gupfa ni hano hano ruzingiye nitugaruka kuri iri jambo istiqama cyane ntutekereze ko hari ibindi wabaho nabi ari gukabaho ariko iyo haje ikitwa gupfa n'ikitwa guhambwa n'ikitwa kuzuka utumva ko istikama ari ngombwa muri we ubafite ikibazo kirenze n'ibindi bibazo byose biho reka tujye muri suratu al-an'am rasuleza kuri aya 94 Allah subhanahu wa ta'ala atubwira bada uzu billahi minashaitani rajim wa laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra Allah subhanahu wa ta'ala ati muratuziye igihe kiragera buri wese agapfa kava muri ubu buzima buri wese akaza umwumwe igihe cy'umuntu kigera uzize uburwayi akaza uzize impanuka akaza uzize ibitotsi wasinziriye gusa akaza uguye unyereye akagwa akaza izamfu zose zihora zitwara abantu Allah ati laqad ji'tumuna igihe kiragira buri wese akaza furadan kandi mukaza umwumwe ntago ari inkubi kubita ngo mwese mugende buri wese uko igihe cye kigeze mugenda mutugana mutuzira kama khalaqnakum awwala marra nkuko no kubarema nkuko no niremwa ryanyu twabaremye nanone buri wese akagenda avuka nubwo mwavuka muri impanga buri wese harabanza hakavuka umwe ubwo hagakurikiraho nundi niyo mwapfira rimwe ubwo harabanza hagapfa umwe nundi akabona gukurikiraho uko abantu bavuka bakurikirana bagahana intera cyangwa ntibayihane nako gupfa bigenda kama khalaqnakum awwal marra huko tukurema ukava mu nda ya mama wawe waje uri wenyine ni nako no kwinjira muri mwana ndani Allah guhamagara wenyine ukamanuka ukaza Imana subhanahu wa ta'ala ti wataraktum ma khawalnakum wara'a dhuhurikum
hano ho twatinze hari niba ntibeshye ku munsi w'ejo hanyuma uburyo mutuzira buri wese akaza ukwe muza mutaye inyuma y'imigongo yanyu bya bindi twabafunguriye zangabire twabahaye mu buzima bw'isi buri wese azita inyuma y'umugongo we akongera akaza nyine kama khalaqnakum awwalan nkuko nubundi Allah kurema wavutse nta namba ufite nako kumanuka muri mwana ndani ugenda nta kintu ufite ijambo ubundi rya riri hagije nge nawe kuduha igihagara bavane ngo abayisilamu n'ukuri ku Imana reka dusubiremo wongera uryumve neza wataraktum ma khawalnakum wara adhuhurikum musize ibyo twabahundagajeho mu ngabire inyuma y'imigongo yanyu mwambwira umuntu wapfuye agafana zahabu nyamambwira umuntu wapfuye bakamuhambana feza nyamambwira umuntu wapfuye bakamusasira amafaranga ari uwo bayashyira mu isanduku ko ari uwo bayashyira mu isanda ari uwo bayashyira mu musamba ho bamuhambye hariho hose ninde wigeze apfa akamanukana n'inzu ye yubatse kamanukana n'imodoka nziza yari afite kamanukana na carnet de cheque y'amafaranga yagiraga kamanukana ibya bindi byose mwaruhiye mwashatse mwavunikiye mu bitaye nyuma y'imigongo yanyu muraje Allah subhanahu wa ta'ala ati wama nara ma'akum shufa'a'ukum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka hano ubwo turimo kubabonana ba bandi mwari mwaragize abafatanye amwe mwari mwaragize ko ari abantu banyu ari abafatanye bikorwa banyu ari abarinzi banyu ari bitangaza ari bikomerezwa kuri mwe ntago turimo kubabona mwazananye hari igihe umuntu agiramo cyangwa se urwego arimo cyangwa se uwo ari we akaba afite inkingi hirya no hino zimuzengurutse zimugose umuntu akaba hari uburyo yiyumva akaba yumva hari uburyo akazemo ateye ubwoba yakumva rimwe na rimwe nta nubwo azapfa bitewe wenda na bosi we bitewe wenda n'ibindi bintu yishingikirije mu mitungo mu mafaranga mu buyobozi mu rwego muba murinze muba mukuriye muba muyobora muba mukoresha umuntu akaba afite bosi uri hariya ukomeye cyane nakorwaho akumva ko nange se ninde wamvuga se ninde wambasha se ninde wankoraho se ninde se kandi mfite ukanaka cyangwa bakanaka cyangwa ibyo byose mwishingikirije mu buzima bw'isi ko tubona muje nta na kimwe mufite icyo ni kibazo Allah subhanahu wa ta'ala arimo kubaza nge nawe turimo kwinjira muri mwana ndani turimo gupfa innahum nakamayitu wa innahum ayitu turi mu nzira yo kugana gupfa nta muntu uzapfa afite bya bindi yaruhiye ngo amanukane nabyo na bya byubahiro na bya bindi twari twishingikirije mu mitungo no mu bushobozi no mu bindi Allah subhanahu wa ta'ala ndababona murimo mu buzimbo kuboko nta na kimwe muzanye muri ayira magambo y'Imana subhanahu wa ta'ala imanti wama nara ma'akum shufa'a shufa'akum alladhina za'amtum annahum fiikum shuraka ibyo byose mwari mwishigikirije nta na kimwe turimo kubona mwazanye nacyo laqad taqatta'a bainakum ubufatanye bwanyu bwamaze gucika gufatanya kwanyu nibyo cyangwa nabo ubwo bufatanye bwamaze gucikamo kabiri wadalla ankum ma kuntum taz'umun ndetse na bya bindi mwari mwishingikirije mwizeraga ko hari icyo byabafashe cyangwa hari uburyo byabarinda byaba ubufasha byabagenera ubutabazi runaka tabona nabyo byabayobanye nta kintu na kimwe usibye kuza gutyo gusa uri maskini ntacyo uri cyo imyaka y'ubuzima bwawe yose wabayeho ku isi ukamanukana agasanda n'agapamba gusa ukajya guhura n'umuremyi wawe avuye mu Islam iyi ibi bintu bitekereje kuko wumva nta gihagararo wakagombye kuba ufite kuri iyi dini no kuri Imana subhanahu wa ta'ala wumva nta ibi bintu urabyumva ko bikarangiriraho gusa ukumva ndi ibintu bisanzwe ntaguzi igihe uzapfira ntabwuzi aho uzagwa ntaguzi uzaguhamba ntuzi niba azaba ari mu mvura niba azaba ari mu zuba shushanya niba azaba ari mu zuba ivumbi bazaguhamba mu kuntu ringana shushanya niba ari mu gihe cy'imvura uburyo mwana ndani yawe izaba yuzuye amazi n'ibyondo n'ibitaka biraho bashyiremo hariya nk'uhoma baguhomeke hariya basubira inyuma batahe bya bindi byose washatse Allah ati ubitaye inyuma y'umugongo uje nta na kimwe uzanye hari uburyo wumva gukaze uremereye uri umuntu urenze
wenda ibyo babigusigira hejuru y'imva, wenda mu mafoto no mu magambo no mu mitako no mu ndabyo n'iki, ariko aho indani aho urimo mu butaka nta kintu namba busigaranyewe, aho wagiye nyine uri maskini. Uko Allah yakuremye bwa mbere, kama khalaqnakum awwal marra, uko Allah yakuremye bwa mbere, bismillah uvuka mu nda ya mama wawe uri umunyantege nke nta kintu namba ufite, ni nako iyo mwana ndani yawe yinjira mu mese. Ese iyo nta gihagararo wageze ku idini, utekereze ko abagushuka, abakuvana ku murongo, abakwiyobya, abagushyira mu bigare, abagira gute, icyo gihe mutazaba muri kumwe nta n'ikintu bazagufasha, nta n'ubuza buri muhamagare ngo akumve, usibye kukuririra gusa bakarangira bagataha bakarya bakarya mu buzima bugakomeza, nabo bagategereza urwabo, wumva uwo nyagasani muzaba mugiye guhura koko uzaba ujyanye iki, azaba ari gukubaza iki, uzaba uri busubiza iki. Icyo ni cyo cyitwa igihagararo, ni ugutekereza kuri ibyo ugatangira gushaka impamba hakiri kare, ugasaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaza guha kuzagira iherezo ryiza, kugira ngo uzave hano kuri iyi si usize inkuru nziza imusozi, hanyuma n'ujye guhura na Allah subhanahu wa ta'ala, uzagende waramaze kugira igihagararo gituma Allah yarakwishimiye n'abamarayika barakwishimiye, hanyuma iyo mva yawe ikugwe neza ndetse n'igihe cyo kuzuka uzasanga